Nuko Ubu rero nje hano umuntu w'inshuti yanjye nyine nizera. Nari nje kukureba kandi harimo akantu karari. Nari ngiye kukubaza ikikugenza hano iwanjye, kuko sinari mbizi, si ibintu bisanzwe ko kubana hano muri weekend. Ko ndeba sha, ntabwo byoroshye kabisa, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Ariko icyo nzi cyo ni kimwe, ni uko ariko se kanongera uyu muntu mpaye ikirego cyanjye mwizere. Ariko ko ndeba uri gutinda, uzi yuko Bose nabizanye rwose, nabizanye. Ah, ibyo ni byo. Nabizanye, ariko bose harimo n'agafurashi mo imbere. Agafurashi? Harimo agafurashi mo imbere by'akanini. None uze kureba, hariho n'amavideo y'ibyo bakoze. Ariko ntabwo ndi kwibaza impamvu uriya mubosi wanjye ari kwihutisha ikirego, amaye iminsi 3 gusa. Agafaranga. Ntabwo bishoboka. Umukono muri iriya kampani ntabwo byoroshye, sibyo? Bivuze ngo bishobora gutwara umwanya, amafaranga, ibiki byose, sibyo? So kujyayo rero, nimba uzi ko ufite amafaranga, urabona sekiriteri wawe kumugeraho ntabwo ari ibintu byoroshye. Ni uko nawe ngiye mumeze nk'umukozi, urumva? Ariko ntabwo ari bisaba ngo nanjye nakenera abandi bantu bayampa, kandi kuba bayampa ngomba gutanga amafaranga. Nimba wizeye amafaranga, uzazana amafaranga, ibyo ibindi uzabindikira, njyewe amakuru nzayazana. Buriya rero Cyane. We Jackson, buriya muri aka gace kose ubu ni wowe muntu w'umwizerwa tugiramo. Ushobora kuvugana n'abandi dukorana muri staff, tukaba twazana amafaranga tukayaguha, ukajya kuba muri iyo kampani, waba uri umufatanyabikorwa nabo. Urumva ubayemo wagira abasekereteri n'abandi bose bazabasha kuba baguha amakuru, cyane yuko na mashini zabo uzajya uba wemerewe kuzibona. Wowe nshatse amafaranga, ibindi ubindekere, kuko nanjye ndumva nshaka ko uriya mwana agomba kubona ubutabera akarenganurwa. Nshakira amafaranga, ibindi uzabimbaza. Amafaranga yo ntabwo ari ikibazo, ahubwo twibaze. Ujya kuba atari ikibazo, si ikibazo, sinanabigarukaho. Wowe yazana uyampe, ibindi nanjye uzabimbaza. Okay, ntare. Ahubwo ubundi buryo tugiye kuba twavugaho, uburyo amakuru azajya atugeraho kandi ntibamenye yuko yaturutse kuri wewe. Kalisa, ibintu byose ni ubwitonzi n'ubushishozi. Nzajya mfite furashi, sibyo? Nzagenda nimba sekiriteri wazamira sekiriteri, nzakoresha uburyo bwose azampira mashine yawe yo ku kazi, nzacomekaho furashi yanjye, nzakuraho gahunda zose, sibyo? Amafotazi yose ngenza ahantu ari nzayakopiya kuri furashe mwuzanire. Hari ikindi se? Nta kindi. We shaka ikofi, nta kindi. Rega Jackson, turakwizera cyane, dukeka yuko uzabikora ntari. Ntacyo. Ahubwo tuvugane ku gihe tuzongera guhurira, tukabasha kuba twabiganiraho neza. Urumva ubwo narenje nk'uri kuguporopoza. Reka mubwire, uyu munsi iyi weekend reka ivemo, nko mu byo kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu nzaguhamagara, tuzahurire he? Tuzahurire Kimironko hariya kuri gare, sibyo? Buriya se duhuriye kuri ofisi si byaba ari byiza ra? Uzampamagara. Ndi bwakwandikire kuri email bimwe mu byo tuzaganiraho kuri uwo munsi. Yego. Ibijyanye n'amakuru yose urayakurikirana kuri email na za interineti, turabizi. Ariko mu gihe tutari twakuzanira ibikoresho byo kwinjiramo, nk'umufatanyabikorwa uri kujya, wakabaye uri kujya kuhimenyereza gake gake, unahatembera, tukazahora wenda umbwira ko hari amwe mu makuru na make wagiye ubona basi. Ibyo byihoreze. Ejo iriya ni deal itoroshye, ni deal isaba ubushishozi, isaba ubwenge. So ejo ndumva nzakoresha uburyo bwose nzashobora ku buryo nzajyayo. Okay, reka twinywere ku cyayi noneho, ko nari Ah, icyo ni icyayi? Icyayi gisa navugishije n'amazi. Ibirego biba byantwaye, reka. Kadogo, akira, andura bino birahuri. Kadogo afite umwana hano, akunda kurangara. Dore nk'ubwo sinzi aba yagiye. Dore ibi birahure wowe. Ese ugira ngo ni ibintu kiba cyoroshye kubona n'umukozi wumva wakwizera muri iki gihe? Karisa, hanyuma rero wari usanze ngiye, reka ngende. Ese reka nkamara no mazi, erega nawe urabizi, hariya ku muhanda tuba twanamye, ahubwo urabizi. Yamara nyine cyangwa yihorere. Ubu gahunda ni ubutaha. Ndaza kukwandikira kuri email, turaza gusubira. Okay, sawa, sawa. Sawa sawa. Kadogo. Na boss. Ziriya nyungu zivane mu nzu. Kadogo. Karame. Zana amazi aho ngaho. Tereka hasi. Aho nshaka guhita ngenda. Great. Mugabo. Kadogo. Karame. Jya kure mu rukingo ukomanga hariya hasi. Amakuru bose hano arimo kugira ngo mubwire ko namushakaga. Bose hanze hari abantu bagushaka. Ninde? Uyu ari umugabo, ntabwo muzi. Mubwire yinjire. Yinjira. Reka, ni wowe? Nari njyewe. Komera, komera. Nimanukiye. Ndabona utwibutse. Nanjye Nibagirwa. mba nibera hano iwanjye, ndi kwinywera amazi. Se wagira ute? Ni weekend. Na corona ndabona imeze nabi, ni mu rugo nyine. Yego. Icyo cyane cyagukinga. Kadogo. Karame. Baza. Umwana hano ntabwo. Ndani ni nk'umushyitsi yicara. Kugira ngo se iby'abana nyine urabizi n'iby'abana. Ihute. Nuko. Amakuru se? Amakuru yari meza. Okay. Ariko namwe byagendaga? Natwe turi aho, ni weekend, turi mu rugo. Nuko nyine. Tukwakiriza iki se? Hari amazi se, afanta se? Hasi bashobora ngo amafanta abyimbisha mu nda. Ah, umeze nk'aba bandi. Abyimbisha mu nda pe. Ariko bacukume nk'utuzi. Nta tuzi turi hano. Nta. Bashaka amazi. Ntacyo. Kadogo, kandi umushyitsi amazi anywe. Turiya burya amazi ni meza. Sigira ngo sinari Njye Amazi ni meza rwose, dore iyo nibera iwanjye ni ukunywa, ni uku. Nkabona muhora Nari kunywa amazi. Nkabona muhora mushisha sha. Twebwe tuba twarumiye hariya mu birego by'abantu. Cya kindi se uri gukurikira kigeze he? Urabona kiriya nicyo cyari kinzanye hano. Reka mbanze manura amazi, ndakubwira. Imana, Imana, iryo vumbi urambwira aho kigiye ko numvise kitobokera. Kirakaze. Nuko. Ubu rero nje hano umuntu w'inshuti yanjye nyine nizera. Nari nje kukureba kandi harimo akantu karari. Nari ngiye kukubaza ikikugenza hano iwanjye, kuko sinari mbizi, si ibintu bisanzwe ko kubana hano muri weekend. Abizi tuba dufite ibirego byinshi turi kwitaho. Nacyo ni kimwe mu binzanye ahangaha. Ukababwira, bwira numve hari icyo se nagufasha, icyo ushaka ko ngufasha ngaho. Ese ko tukwizera wakidufasha? Urareba hari ikirego ndi gukoraho cy'umwana wa minisitiri wafashwe ku ngufu ndetse aza no kubiburiramo ubuzima. Nicyo cyangenzaga. Twatekereje rero na staff yanjye dukorana nyine, tuzi yuko uriya mu minisitiri afite kampani, kandi iyo kampani akaba yageragezaga kuba yaha abana be imigabane. Turi gukeka yuko bamwe mu bana be bagiriye ishyari mushiki wabo, rero bakaba banamwicisha. Icyo nicyo gitumye nza kukureba, kuko turifuza yuko wajya gukora muri iyo kampani, ukajya uduhamo amwe mu makuru y'ibibera muri iyo kampani. Nawe urabyumva. Ese Kalisa, reka nkubwire, kuko njye ntabwo nanze guha umusanzu, ariko se kwinjiramo iriya kampani kuyizi nawe, amakuru yaho ntapfa kuboneka. Ndajyamo nyashake, byanze bikunze bizasaba amafaranga, sibyo? Kuko kujya kuri sécurité ubwabyo ntabwo ari ibintu byoroshye, sibyo? Kandi nawe kugira ngo ayaguhe ntabwo wayapfa kuyaguha nk'ubukungu gutyo, ni ibintu bizatwara amafaranga menshi. Sinzi ubaye wumva ufite amafaranga.